Hello guys, mumeze mute, ni Nadia nk'ibisanzwe kuri Nadia Lifestyle. Uyu munsi rero noneho sinaje njyenyine, ni ku iraidi atumaze tumwe ku mazi ariko ubundi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, abantu wese mwese, ku basilamu bose bo mu Rwanda, idi mbarak. Takabarallah minna wa minikum. Abantu bose muri mu Rwanda, umva tubifurije iraidi nziza, njyewe ubwo mba numva ni nifuza ko nayirira reka mbanze twakira umutumirwa ntabwo mukire kazi nkawe koko. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Umeze ute mbere na mbere? Meze fresh kabisa. Mimi wane nawubonye ku byanga hagaze ewana ku iraidi tumeze neza bana yanjye, ntabwo tubonana. Amazina yawe rero bakwita gute ngo twakira hano kuri Nadia Lifestyle? Umuryango munini tumaze tujya ku 3000. Thank you guys ku bantu bakoze subscribe, ku muntu utarayikora please mukore subscribe, like and share. Bazi wibwira amazina yawe twakire. Nitwa Abubakar, nkaba nyine mba inaha muri Oman. Murakoze kunyakira. Ingaragu hano hari abantu bafite iyerekwa baritambutse. Uri ingaragu? Ufite umugore n'umwana? Ngo abantu bari bufite iyerekwa ngo mubisige hirya. So rero turakwakiriye kuri Nadia Lifestyle, tunakwifuriza iraidi nziza. Tumaze iminsi mirongo hano twasibye 29, tumaze iminsi 29 mu gisiba, abantu bo mu Rwanda basibye 30. Ni ukuri mva ndanezerewe, ngerago ndanezerewe, ariko nari kunezerwa cyane iyo nyirira mu Rwanda. Mu Rwanda bari shobo, banza umbwire, mu Rwanda shobo yaho yo gukira idura urayibona? Ehe, ubu ngubu abantu baba bari ku byangwe, ubu ndi kwiyumvisha mu mutwe ubu ngubu uburyo bimeze. Ehe, abantu bo mu Rwanda bafite ibyangwe bimwe byo mu rwego rwo hejuru barambara kuri abantu bacuruza imyenda iraidi kabisa, baba bafite ibyashara byatari kabisa. Rero hano muri Oman bimeze bite? Ariko reka tubona, ndabona uri shehe mashaka. Hari akantu mbwiye gatoya mpita ntekereza ikintu cyo kukubaza. Ko abagore urabizi mukunda kwambara kuri iraidi? Uyu mwenda iminsi nawubitse guys, imyenda nawuguze hashize amezi abiri. None se buriya nyine uramutse ufite nk'umugabo ukamwaka nk'imyenda ukamutegeka ikanzu agomba kugura, nako reka mbanze ngubaze ikibazo nashaka kukubaza. Ari ukwambara neza no kurya neza ku iraidi? Ari ukwambara neza no kurya neza ku iraidi wahitamo iki? Nakwambara ariko burya wakambara neza guys, abantu turi kumwe, wakambara cyangwa wajya nge nakwambara. None se iraidi, ubundi iraidi nase ndi bubona ibyo kurya? Iraidi isobanuye kurya. Ino iraidi niyo kurya, ubundi abagabo nibo baba bashaka bakurikiza nyama. None se abagore, ubundi umugore kankubwire, umugore iyo yambaye neza ngiye ku giti, sinzi n'abandi niba ariko bimeze, iyo nambaye neza anumva njye isi yose nyifite. None se uri kubona wenda ino iraidi niyo kukwita izo nyama ni iki? Uri kumva wakwishimira kwambara neza ukajya kuvumba amana bari mu bindi sari rimwe? Twavumbye kera uzi amaraidi yo mu Rwanda. Reka mbanze nkubaze, nta hantu wagiye kuvumba? Utwo mu Rwanda twajyaga turya iraidi kwa Budara, kwande twaryaga iraidi. Noneho njye ndibuka kera nkiri umwana, umunsi iyo wageraga w'iraidi twabaga dufite ingo twashyize ku murongo tuvuga ngo turi buze kugira gute, turi buze kujya kuryayo, ukarya hano n'ukazinduka kugira ngo utazajya ugenda ubishize, kuko akenshi barira rimwe. Twabaga gusari tukajya kurya ahantu hamwe, hari umumama umusangira wajyaga uduha iraidi, buri iraidi yaraduhaga. Allah ajya yishimira abantu batanga iraidi. Twarariye, hari igihe nigeze kurya bansiga amavuta akunda kubera ndavuga ngo twarariye. Noneho turya mu rugo rwa mbere, turya mu rwa kabiri, tugeze no mu rugo turongera turarya n'abo bari batekeye abantu. Urumva twabanje he ahandi, noneho narahaze akada kamera nk'akajeho kamera nk'ishashi mbese. Ubundi rero umuhanga wo kuvumba agendana indimu mu mufuka, twari abantu sibyo twarabyigiye. Noneho ntangira kuniha ngo mama bansigiye amavuta y'inka akunda ariko burya. Ntabwo nta hantu wowe wigeze ujya kuvumba? Nanjye naravumbye kabisa ewana,
mu ngo zigiye zitandukanye ni ukurya paka saa kumi n'ebyiri mangari irayindaba ariyo kurya mva n'abatari abayisilamu bakita ubundi nyika icyango turaba rumeze neza mwarabu iki cyango se mwana njyewe mbona ubundi murabubona ariko se ubundi ahantu undi urahazi ni he Oman mu gihugu cy'abarabu inganda ni ukujya ku ruganda kuzifatayo izi ni karite za mbere mwana ntabwo ari za karite zimwe z'usanga ufatira ku ruganda ni karite ya mbere kabisa ni isohoka bayimereza ku ruganda ukazana ibyangwe ese abantu bo mu rwanda kuko utari kubohereza ku myenda se nabanza nkiyohereza kuko ninjye wakumbuye kurenze ukuntu imyenda yakumbuye none se imyenda bambariye iriyo bantu mbese kutatasha ubatane hano twasuye abavandimwe kugira ngo dusangire ifutari yego bituma nyine mvuga ngo nganire na Abuba tuganire mubaze ukuntu byifashe ubundi hano muri Oman ariko nizere yuko nyine ugiye ukirya umuceri nk'uko wumva turawukanda guys ni uko urateka we muntu ubundi abakristo bajya bavuga ngo abasilamu ngo barakanda umuceri ngo bakawukanda ngo bakawugire ukabona ga hejuru ntutandukane rero n'imiceri hano mu Barabu hari ukuntu iba yibara ukuntu ntabwo ari nk'uwo mu rwanda ari imiceri yo mu rwanda iba ari igikoma hano turawuteka tukawumva uraza umeze neza mbese witeguye kurya umuceri bikaze cyane uragira gutya nawe baragusiga amavuta ku oya nyine nk'umuntu w'inzobere muri ibi bintu byo kurya akunze n'amazani menshi nirinda kwambara nyine ibintu binyegera niyo mpamvu ubona ikanzu nyine ubundi ino kanzu uri kuyibona gutya ndayibona ikizakubwira ko ari karita ya mbere iyi kanzu wayifata urushinge rwo badodesha imyenda ukuntu runga iyi kanzu wayifata ukayinyuza mu rushinge rwo badodesha imyenda igacamo iyi ngiyi ni nk'umwami wa Oman yambara wawe wayinyuza mu rushinge wahagaze amadorari igihumbi wayinyuza mu rushinge urabona ukuntu agashinge kangana wayinyuza mu gutyo kare ese ko numva yabaye ntoya ahubwo nyine ziba ari karite ni karite zo mu rwego rwo hejuru nyine irakwedo wayishyira mu gashinge nyine ukayikururamo ikavamo irayibye hano rero ndumva uyiteguye ariko mu buryo bw'imirire hano dufite abantu bararya kabisa ni imirire gusa ni ugukumva ni imbere cyane ariko byo ku irayibye abantu baba batarafite Allah borohereze Allah ajya aborohereza kugira ngo kandi Allah twakirire igisibo cyacu adukomeze muri byose anyway mbere na mbere twari twibagiwe turashaka kwihangana mu Rwanda hano turi muri Oman ariko ntabwo tuzwiho ko turi abanyarwanda nshaka kubanza kwihanganisha abantu babuze ababo muri jenoside yakorewe abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane kuko mu Rwanda turi mu bihe byo kwibuka nubwo turi ku irayidi ariko turi no mu bihe byo kwibuka kwihanganisha abantu bose babuze ababo kandi mukomeze kwiyubaka nicyo cya mbere ariko nanone turakomezanya n'ibyishimo by'irayidi kuko tumaze iminsi mirongo itatu dufunze sibyo ko hano muri Oman twafunze iminsi makumyabiri n'icyenda ubundi muri Oman hano ntabwo najyaga mbona bafunga bakundaga kuzuza mirongo itatu kuko twanasibye nyuma yaho bo babonye yuko nyine ku kwezi kwagize iminsi makumyabiri n'icyenda nase ubuzima bugufasha hano guti ubundi kapo amafaranga turabizi ko ufite amafaranga duhe ku mafaranga bite bya amafaranga se amafaranga ubu nayakoresha n'uburyo uri kugaragara oya nase ubundi gusa nk'amafaranga ubundi oya uburyo umuntu asa ntago nyine hari ukuntu nyine usa neza agaragara neza ntumbwire ko nta mafaranga ufite udatuma musaka nta mafaranga mfite ahubwo uyu nguyu ni umaze imyaka ingahe hano muri Oman waje ryari twinjiye mu kiganiro neza twakinjiyemo kare njye naje inama muri 2018 2018 ubu ni amafaranga ufite amafaranga ndayafite ntuba se amafaranga arahari uyu muntu mureba hano umva yaje kabisa ni mukuru wacu yaje mbere twe tuhamaze igihe ni njyewe ariko da umugabo wanjye ahamaze igihe kinini afite egisperiyanse hano ku buzima bwa Oman n'amarayidi yariye menshi hano njye irayidi ni nk'iya kabiri irayidi ni iya kabiri hano muri Oman ariko ikintu nabonye irayidi za hano ziba zikonje ikintu gituma zikonja nyine uri kubona nyine ikindi ni no kumenya inaha biragoye kubera yuko
usanga abantu bagenda mu modoka ahangendo z'amaguru apfa kubona ikindi nanone nyine ibyo bipangwa bifunze rero n'izuba rye nakugukorera ingendo z'amaguru biragoye kugira ubure n'akana ka kugati kari biwanje rero niyo mpamvu nyine ubona ibyo bintu bituma hakonje none ikindi kintu cya kabiri mu Rwanda iyo biri kuyiride abagore abana abaki mu gitondo barabyuka agapasi bakajya ku musigiti hano ku musigiti barabagabo gusa n'abagore barahaba hari simwagiye gusa hari se wabonye abagore nabagore bangahe ntabwo bari benshi nk'abagabo ariko abagore babahari ubwo babonye aho manje ni baki ariko nabwo ni kurira musigiti ni wacu nyine ni kurira musigiti munini gusa si kuri si tutani kabusa mwagiye ni wacu nyine handi nyine abagore baza nyine bayiteguye bateguye baje gukora akuze ahonde abagore bacu kintu baje gukora gakeza igiki baje gukora ifoto na foto nta cyabaye guys nta foto nta cyabaye ariko reka nkubwire ifoto raryo nsina wowe dukunda ifoto umva nanjye nkunda ifoto ariko rero kwiride ugomba gufora agafoto ariyo warabitse umwenda meza ngayo utazawambara uzawambara kwiride nurya ifoto ifoto iba ari ngombwa cyane noneho abantu bagiye kwirira muri stade hari abantu batasa niyo mpamvu rero hano iride nyine sha umunsi rwose nyine turi turateka twirira abantu kwa kuvuga ngo abantu ngo ntibasuranye ngo ibintu byahiye imiryango sha nukuri guys mujye mudusabira hano hantu tuba turi ego turishima nyine mu bo turi kumwe nawe urana kuko twahuye ariko ntago biba biryoshye nko mu Rwanda kubera ariko mu Rwanda bari umuryango mugari nyine ufite abashuti n'abavandimwe n'abatumye kugira indi ni wacu kwa mama twaratekaga tukarya tukishima ubuzima hano tukoze ikintu tuba twagize aka off ejo nari ndi muri off uyu munsi ndi muri off turaruhuka cyo koza kuri ride tukatembera nyine abashaka gutembera yes we rero byifashe bite duhe vibe duhe vibe vibe zira idi mu munsi ni ukurya bakagusiga amavuta mereze ko wabwiye ngo ari ukwambara ari no kurya wakora iki kwera njye ubundi rero kubera yuko nyine ibiryo ari byo mba nashyize imbere y'ibindi ndabanza nashaka ibyo kurya imyenda nkazayishaka nyine ngo yashiriwe nyine icyambere ni icyambere ni ibiryo guys icyambere ni ibiryo ese uzataryari uzongera kuri rinda uri gupanga gutaryari rinda turayiriye byari mu Rwanda mu Rwanda ndi guteganya kwirira yo mwaka utaha cyangwa idirado hashobora kwirira yo ishaka ufite abantu wakifuriza irayidi ndabizuye ndabisindebwa n'abantu benshi cyane ariko ntabwo haburamo babiri cyangwa bagayigira abantu ifuriza irayidi nziza irayidi ndayifuriza nyine umuryango wanjye by'umwihariko by'umwihariko umugore wanjye nyine ya madame barakwifuriza irayidi nziza n'umubebe so nanjye ndifuriza irayidi nziza umuryango wanjye abayisilamu bose muri rusange mama papa nusura jari ya kwini abana banjye abavandimwe umvashifa aba ze farida shushu be farida abantu mwese n'abandi ntabuze mwese ndabifuriza iride nziza kandi ndabakunda cyane sifa dukeneye videwo ndabakunda cyane mwese wari uteganya kuzajya mu Rwanda ryari mva mu Rwanda mu myitege njyewe doni gutya amafaranga amafaranga rukumbuzi aba yari amafaranga umuntu ahubwo ntiyava hano kuko ntagagwira amafaranga yanze kugwira ntuza we ayo wagwije nyine uzajyanayo ngayo kugira ngo se tuyakora tutayarya ni ukuyabashyizagende uyagabanyeho ujye ugaruke ngo ndaza gusa ndataha vuba cyane kuko ndakumbuye pe guys kugira ngo tubabwire vibes za hano muri Oman ni ukuri hano gahunda ni ukurya ubungubu ibiryo nibyo bikurikiyeho tunameze neza twagize iride nziza nta kindi n'ibyangwe murabibona mashaa urakoze cyane see you guys kandi ndabasaba gukora subscribe guys subscribe like and share munasharinge kandi mwihangane ko tutashyizeho video uku kwezi kose twari turi mu bihe byo kwiyegereza Mwenyezimungu kumusaba cyane ntabwo imyanya yo gukora amavideo yari ihari so guys rero alhamdulillah
mwihangane ariko nagarutse ni gutya. See you guys.